Hoteli y'inyenyeri enye yubatswe i Remera yatangiye kubakwa muri Kanama umwaka wa 2015 igizwe n'ibyuma 42 byari biteganyijwe ko irangira mu mpera z'umwaka wa 2016 itwaye miliyoni enye z'amadolari ya Amerika ni ukuvuga akabakaba miliyari enye z'amafaranga y'u Rwanda yari kuva mu baterankunga babiri b'ingenzi barimo ishyirahamwe rya ruhago ku isi ndetse n'ishyanga ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Maroc gusa imirimo yo kubaka iyi hoteli yagiye idindira bitewe no kutabonera igihe amafaranga bari bemereye impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA ndetse n'ishyanga ry'umupira w'amaguru mu gihugu cya Maroc kuri ubu iyo uhageze imirimo irasa nk'igeze ku musozo ko kubaka iyi hoteli bigeze ku cyiciro cya nyuma cyo gukora amasuku y'imbere mu byumba no gutunganya ubusitani bwo hanze umunyamabanga mukuru ishyanga ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa Muhire Henry arasobanura amwe mu bigize iyi hoteli iri hafi kurangira iriya nyubako rero uko iteye ubundi ni inyubako ifite ibyumba 42 42 rero ibyumba 40 biri ku rwego rumwe ni standard imwe hakanyuma hakaba ibindi byumba bibiri byo twakwita yuko ari binini cyangwa se bifite itandukaniro ubwo ndirinda kubyita amazina yandi tumenyereye mu mahoteli n'ibindi kuko cyangwa se mu zindi facility mu zindi accommodation facility nk'uko nayo imeze kuko ubu ngubu process twagezeho niyo kuba turi gushaka ba interior design bashobora kuvuga ngo ibyo byumba babikora bate byaba biteye bite byaba bitandukanye bite mu byiciro umunyamanga mukuru Ferwafa akomeza avuga ko hoteli zafasha mu kugabanya amafaranga batangaga mu hoteli acumikira amakipe y'igihugu atandukanye ndetse n'inama bakira kuba rero yitwa accommodation facility mbere na mbere nuko izaba yakomodating cyangwa se izaba ishobora kuba yacumbikira amakipe y'ibihugu mu byiciro byose ubu turaba ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu byiciro byose aho ngo n'abakobwa mu zina kategori zose z'imyaka ndetse kandi nanone nk'amaclub yacu ashobora gukenera kuba yakwakira abo bakinnye nabo mu mikino mpuzamahanga babakinnye yaba ya gicuti yaba imikino y'amarushanwa hari ibindi bikorwa bitandukanye dusanzwe dukora dushobora gukenera aho dukorera inama ntoya dushobora gukenera aho twacumbikira cyangwa se twakorera abantu bafite amahugurwa nk'uko tujye dukora amahugurwa y'abatoza n'ibindi nicyo navuga rero bizafasha Ferwafa ubwo icyo gihe bidufashije bityo bivuga ngo hari undi mutungo hari ubundi bushobozi twabaga dushyira aho hantu tuba noneho tuzaba tugarushe ishyanga ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa riratangaza ko nta gihindutse hoteli y'inyenyeri enye izafungurwa mbere y'inama y'inteko rusange ya 73 y'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA iteganyijwe i Kigali muri Werurwe tariki 16 muri mwaka 2023 Shema Ivani i Kigali.